Shalom, tuguhaye ikaze nanone ku isengesho ribohora official. Wowe wakoze subscribe cyangwa se sabone, Imana ikwiteho kandi iguhe umugisha. Nawe uje ari ubwa mbere ugeze kuri channel, nawe tuguhaye ikaze. Nawe Imana iguhe umugisha kandi Imana ikugire neza nyuma yo gusoza ikiganiro tugiye kunyuraho kucishaho. Ntuze kugenda udakoze sabone cyangwa subscribe, kugira ngo igihe cyose tunyujijeho ikiganiro cy'ijambo ry'Imana cyangwa se igihe ducishijeho isengesho ujye ubibona. Imana iguhe umugisha. Rero reka dufate umwanya wo gusenga. Mana, tuguhaye amashimwe ko utubashishije kugera hano kugira ngo tongere tuvugane n'abantu mu izina rya Yesu Kristo. Baza hano ku isengesho ribohora official, duhamagaye umwuka wawe, duhamagaye imbaraga zawe, turaritse presence yawe kugira ngo yuruke aho turi, bamarayika bururuke aho turi, imbaraga zirwanya kumenya Imana zikubitwe hasi, imbaraga zirwanya ijambo ry'Imana zikubitwe hasi, imyuka irwanya kumenya no gusobanukirwa iby'umwuka tuyikubise hasi, turayifunga kuri aba bene data baje ndetse no kuri njye mu izina rya Yesu Kristo risumba amazina yose. Yesu Kristo, reka umuriro wawe utuzenguruke, abamarayika bawe batugote izina rya Yesu Kristo. Reka abamarayika bawe n'umuriro wawe bigote uyu mwene data uri kutumva izina rya Yesu Kristo. Uyu mwanya tugiye kumara uhinduke umwanya udasanzwe, uce mu ijambo ryawe, wishuri bihishwe mu izina rya Yesu, biba mu isi y'umwuka katika jina Yesu. Kandi nyuma yabyo uduha intsinzi kuri buri kimwe cyose, kandi urakoze ko wamaze kwiduha, kuko ijambo rye rivuga yuko kwizera atsindishirizwa mu bintu byose. Reka twacire gutsindishirizwa mu bintu byose byo muri ubuzima bwa none n'ubw'igihe kizaza mu izina rya Yesu, amen. Imana iguha umugisha kandi Imana ikugire neza. Dufite intsinzi twebwe abari muri Kristo Yesu. Iyo uri mu mwanya wawe ugahagarara neza, ufite intsinzi yo muri iki gihe cya none ndetse n'igihe kizaza, kuko handitse yuko umwizera atsindishirizwa mu bintu byose. Njye nawe twaratsindishirijwe, njye nawe turabatsinzi ndetse no kurushaho. So rero tugiye kuvuga ku nzozi nanone. Inzozi nk'uko mubizi twagiye dusobanura tuvuga ukuntu inzozi ari ururimi rw'umwuka rwifashishwa n'isi y'umwuka kandi rukumvwa n'abanyamwuka. Twabonye ko inzozi muri Bibiliya zigarukamo inshuro zirenga hafi 33. So ni ukuvuga ngo rero inzozi ni ururimi rw'umwuka rwihariye kandi ruvugwa n'isi y'umwuka. Tubona yuko rero sasa inzozi abazimenya n'abazisobanukirwa baba ari abanyamwuka, kandi ku mpande zombi twabonye ko isi y'umwuka ikunze kwifashisha inzozi. Satani ashobora guca mu nzozi akakugabaho igitero. Satani ubwe ku giti cye ashobora guca mu nzozi akakugabaho igitero agamije kukwiba, agamije kukwica, agamije kukonona, agamije kukwangiza, agamije kuguhumanya. Ariko cyane cyane abari muri za ntego ziwe eshatu, Yesu yaravuze ngo umujura agenzwa no kwiba, kwica no kurimbura. So kuvuga ngo rero Satani ashobora kukwatakira mu nzozi zawe za nijoro agamije kukwiba, agamije kukwica, agamije no kurimbura. So iyo tuvuga rero kurimbura, ashobora kuba atarimbura ubugingo bwawe, ashobora kuba atarimbura ubugingo bwawe nyine nk'uko bivuze, ariko akaba yarimbura bimwe mu bice by'ubuzima bwawe, akaba yarimbura bimwe mu bice by'imibereho yawe. So ni ngombwa rero ku muntu wese ufite kujijuka kandi wamaze gusobanukirwa yuko nta kintu kibaho hano mu isi yacu kitatangiriye mu isi y'umwuka. Ibyo tubona byose bibaho mu isi y'umwuka bitangirira biba mu isi ya hano ya none turimo, cyangwa se isi ifite umubiri, bitangirira mu isi y'umwuka. Twababwiye ko isi y'umwuka niyo ijera, niyo itegeka iyi si igaragara. Iyo tuvuga isi y'umwuka ni isi itaboneka, ni isi itagaragara, ariko iriho itegeka igaragara. Abadafite ubwenge rero nibo bonyine bazi yuko kuba ibintu bitagaragara bitariho, ariko hariho ibintu byinshi biriho kandi bitagaragara bikwemeza yuko rero
hariho ibintu hariho isi y'umwuka itagaragara itegeka ingiye. Nkubajije ngo bacteria, virusi ntabwo wayibona, gusa wayibonesha amaso yawe. Kugira ngo uyibone, ubone bacteria, ubone virusi, ni za microscope, ni ibyuma by'abazungu bakoresha, abaganga bakoresha bagasuzuma bakababona izo mikorobe, cyangwa se bakabona iyo tuvuga mikorobe nyine bakabona izo za bacteria, bakabona izo za virusi. Ariko ntabwo virusi ari ikintu kigaragara gifatika, ntabwo bacteria ari ikintu kigaragara gifatika. Ariko kuba kidafatika, kitagaragara, ntibivuze ko kitariho. Ugomba kumenya rero ko n'isi y'umwuka iriho, kandi niyo itegeka iyi ngiyi igaragara. Kandi iyo si y'umwuka kwa taarifa yako ina viumbe visivyoonekana, ifite ibiremwa bitagaragara. Ibyo biremwa bitagaragara nibyo bibasha gutuma bimwe mu bibazo hano mu isi tubona ari byo bibitera. So ni ngombwa rero, ndimo mvuga ngo isi y'umwuka rero iyo ishaka kuvugana n'umuntu, ishaka kudiringa cyane n'umuntu, kandi mu mpande zombi, yaba ari mu ruhande rw'ijuru, Imana n'Imana twabonye ko ivugira mu nzozi, itavuga rimwe, itavuga kabiri, aho ndetse ishobora no kuvugana gatatu byabaye ngombwa. So nuko ndetse nako kakarenga, ntabwo ivuga rimwe, ivuga kabiri, nubwo abantu batabyitaho. Isi y'umwuka iravuga igakora ku mpande zombi. Imana ishobora kuvugana nawe mu buryo bw'umwuka, ikavugana nawe biciye mu nzozi, ishobora kuvugana nawe biciye mu muhanuzi, ishobora kuvugana nawe biciye mu iyerekwa, ishobora kuvugana nawe biciye mu ijambo ryayo, ishobora kuvugana nawe biciye mu majeste, mu bimenyetso ugenda, mu bimenyetso nyine ubona byo mu buzima bwawe, ukamenya ngo hano Imana irimo iravugana nanjye. Umubyeyi ashobora kuvugana n'umwana adasohoye ijwi, n'Imana hari igihe ivugana n'abana b'abantu itiriwe isohora ijwi, itaciye mu nzozi, ahubwo ubwayo mu bikubaho, mu bimenyetso bikubaho, mu byucamo, ikaba irimo iravugana nawe. Ariko hano turi kuvugana n'Imana biciye mu nzozi, Imana ikaba yavugana nawe biciye mu nzozi, cyangwa se Satani nawe akaba yaca mu nzozi agasoza umugambi we. So nuvuga ngo rero inzozi nkuko twabivuze ko ari ibintu bigomba kwitonderwa, ni ibintu bigomba kwitonderwa. Inzozi zishobora kuza zigamije gusenya ubuzima bwawe, zihishemo isenyuka ry'ubuzima bwawe, zihishemo isenyuka ry'urugo rwawe, zihishemo irangira ry'akazi kawe, zihishemo irangira rya business yawe. Inzozi zishobora kuza zihishemo guhagarika destination yawe igihe utagize kandi icyo uzikoraho bikarangira bibaye, kuko nyine n'isi y'umwuka no kwikora. Iyo inzozi zitagize icyo zikorwaho, zisenya destination y'umuntu, cyangwa zihetse ibibazo, zihetse urupfu, zihetse ibyago n'amakuba, iyo zitagize icyo zikorwaho ngo zifatiranwe, zirasohora. Reka rero turebe ku muntu warose atagize icyo bikoraho, birangira ibyo yarose yisanga bimusohorereho, bimubayeho, hanyuma bigutere kuba maso nawe muri za nzozi urota. Ujye umenya ngo hari bitakubaho mu buryo bw'umubiri ako kanya, ariko mu mwuka biba byabaye. Turaza gutanga urugero rw'ibyo umuntu ashobora kurota, hanyuma bya bindi yarose mu isi y'umwuka akaba hari ikintu cyamaze gukoreka. Iyo atagize icyo bifatirana, ushobora kurota mu isi y'umwuka rwose uzi ko urose inzozi, ariko ugasanga wowe za nzozi niba ntacyo wazikozeho, ukabyuka warwaye. Byatangiriye mu nzozi, ukabyuka warwaye. Ushobora kurota, mu kurota kwawe niba igihe ubyutse ntacyo wakoze, uwo munsi ukirwa kakubera mubi, uwo munsi ukaba wakubera mubi. Hari inzozi ziza direct zirimo imikorere ya Satani. Ngenda garuka ku nzozi zirimo imikorere ya Satani, inzozi zirimo imikorere y'imbaraga z'umwanzi, kuko nizo nyinshi abantu bahura nazo ariko ntibabimenye ibyo bahuye nabyo. Reka rero mbere yuko nkomeza tubanze dusome ijambo ry'Imana, Danieli igice cya 4 kuva ku murongo waho wa 16. Nuko Danieli
wahimbwe amara akanya yumiwe, ahagarikwa umutima n'ibyo atekereje. Umwami arongera aramubwira ati, yewe Beluteshazari, izo nzozi zo gusobanurwa kwazo biye kuguhagarika umutima. Beluteshazari aramusubiza ati, nyagasani, izo nzozi zirakaba ku banzi bawe, kandi gusobanurwa kwazo kurakaba ku babisha bawe. Nuko icyo giti wabonye gikura kigakomera, ubushorishori bwacyo bugakura bukagera ku ijuru, kikitegera abo ku mpera y'isi yose, kandi ibibabi byacyo byari byiza, kikaba cyari gihunze imbuto nyinshi, muri cyo hakaba harimo ibyo kurya bihaza abantu bose, kandi inyamaswa zo mu ishyamba zikaba munsi yacyo, ibisiga byo mu kirere bikaba amashami yacyo. Icyo giti ni wowe, nyagasani, warakuze urakomera, gukomera kwawe kurakura kugera ku ijuru, n'ubutware bwawe bugera ku mpera y'isi. Kandi nk'uko umwami yabonye uwera wagizwe umurinzi amanuka ava mu ijuru, akavuga ati, tsinda icyo giti ukimareho, ariko ugishyire mu mizi, ugihe ariko igishyitsi n'imizi byacyo ubihambirize icyuma cy'umuringa, ubireke mu gitaka mu bwatsi bwo ku gasozi, kugira ngo kijye gitondwaho n'ikime kiva mu ijuru, kandi kirishane n'inyamaswa zo mu ishyamba, kugeza aho ibihe 7 bizashira. Nuko gusobanurwa kwabyo, nyagasani, umenye ko ari itegeko ry'isumba byose rigeze ku mwami databuja, ngo uzirukanwe mu bantu, ubane n'inyamaswa zo mu ishyamba, uzarisha n'inka, uzatondwaho ikime kiva mu ijuru, ibihe 7 umeze utyo, kugeza ubwo uzamenya ko isumba byose ari itegeko ubwami bw'abantu, ikabugabira uwishaka wese. Kandi nk'uko bategetse ko igishyitsi n'imizi by'icyo giti bigumaho, niko ubwami bwawe buzakomeza kuba ubwawe. Reka wenda tugarukira aho ngaho. Nakubwiraga ngo nje kukubwira inzozi zishobora kuba zihishemwo imigambi ya Satani, cyangwa zishobora kuba zihishemwo urupfu, zishobora kuba zihishemwo irangira ry'ubuzima, cyangwa irangira ry'imibereho, cyangwa irangira ry'akazi, kandi utagira icyo uzikoraho, za nzozi bugacya zisohora, cyangwa se nyuma y'iminsi zigasohora. Izi nzozi uyu mugabo yarose, yari umwami w'igihugu cy'igihanganye gikomeye mu gihe cyaciwe, agira inzozi zikomeye, arota igiti kirekire kinini cyane cyageraga mu bushorishori gihagaze hagati y'isi. Yabonaga munsi y'icyo giti hari inyamaswa zose zo mu ishyamba ziri munsi yacyo, kandi akabona ibisiga byo mu kirere byose bimwe na bimwe biri mu mashami yacyo. Ariko aza no gutungurwa no kubona abwirwa ngo icyo giti gikurweho gicibwe, hanyuma imizi yacyo ye kugira icyo ikorwaho n'igishyitsi cyacyo, ahubwo bimare ibihe 7 byarazirikishijwe iminyururu cyangwa se imiringa. Umugabo mu kurota izo nzozi, abapfumu n'abakonikoni n'abandi bose yizereragamo ko ari abanyamwuka babasha guhishura ibihishwe, byarabananiye. Reka narabakubwiye ngo ku mpande zombi abanyamwuka barahari. Mu ruhande rwa Satani, abakorana na Satani baba ari abanyamyuka bakorana n'isi y'umwuka. Mu giti cya Satani ni abanyamyuka mibi, sasa bakorana n'imyuka mibi. Ariko hakaba n'abanyamwuka wera bo mu ruhande rw'Imana, baba barahawe umwuka wera w'Imana, basha gusobanura ibihishwe. Rero twabonye ko Imana ivugana n'abantu kenshi cyane mu nzozi. N'aka kanya rero ushobora kubunteza amatwi umaze iminsi, hari ibintu ubonye, hari ibintu wabonye mu nzozi, ntiwabisobanukirwa, ntiwamenye ikibyihishe inyuma. Tubonye rero uyu mwami arota inzozi, ariko mu kurota inzozi
mu nzozi hari hihishwemo yuko zatangaga amakuru yuko umutima we ugiye guhindurwa ukamera nk'uw'inyamaswa. Mu isi y'umwuka ushobora kurota inzozi zamaze gukora akazi ku buzima bwawe, cyane cyane iziba zihishe ari abadayimoni bazihishe inyuma. Ushobora kurota inzozi rwose ugasanga umutima wawe ukuvanyemo, baguhinduriye. Bamwe muri mwebwe mujya muryama mukabyuka mugasanga mubyukanye agashiha. Icyo gihe ni ukuvuga ngo mu isi y'umwuka baba bahinduye umutima wawe. Biroroshye cyane kugira ngo ubwami bw'umwijima bucomore umutima w'umuntu, buhindure. Yani umuntu wari ufite umutima w'umuntu, umva uko iri jambo rivuga ngo maze umutima wacyo we kugumya kuba nk'uw'umuntu, ahubwo gihabwe umutima nk'uw'inyamaswa. Urumva ko umuntu ashobora guhindurwa mu buryo bw'inzozi, agahindurwa umutima we ntugume uko wari uri, ukahindurwa nk'uw'inyamaswa. Niho uzasanga umuntu abyukanye umushiha, abyukanye ubugome, byukanye umujinya, byukanye uburakari. Kumbe mu isi y'umwuka, mu nzozi ziwe yarose bahinduye umutima we. Ni gute rero ushobora kurota inzozi zamaze kuguhindura utabizi, cyangwa se zamaze kugutandukanya nuko wari usanzwe umeze? Urugero rwa hafi tubonye uyu mugabo arota inzozi ntazimenye, ntazisobanukirwe, ariko aza gushaka abazimusobanurira, ariko kandi izo nzozi zaje gusohora turaza kubireba. Rero hari abantu mukunze kurota ngibi ibintu bikomeye, ushobora kurota ukabyuka wahinduwe utabizi. Inzozi ya mbere, kurota uterwa urushinge. Buriya abantu murota mu nzozi zanyu muterwa inshinge, ugakanguka umuntu yaragutera urushinge, jya umenya ngo iziriya ni inzozi abarozi cyangwa abakozi ba Satani baba bazitwikiriye bakakwataka, ugaterwa inshinge. Rimwe na rimwe rero uba utewemo ubumara bw'abadayimoni, uba utewemo n'iziriya ni inzozi ziba zibaye direct. Hari inzozi ziza wo kiga ngo ni inzozi zibishyize kera, kuko ari inzozi zibaye muri cya gihe wari uryamye, wari ushyizweyo, ubwenge bwawe businziriye, umurozi yaje akagufatirana, akaza mu buryo bw'umwuka akagutera urushinge, ukabona rurinjiye. Niba utahabyutse ngo uhite usenga, urandure urwo rushinge, urandure n'ibyo utewemo. Mu isi y'umwuka ushobora kwinjizwamo n'indwara, ushobora kwinjizwamo n'abadayimoni, ushobora kwinjizwamo ubumara, ushobora kwinjizwamo ibintu, ushobora gukanguka byarangiye wamaze guhindurwa uwundi muntu wowe utabizi. Izo ni inzozi za mbere, kurota uterwa urushinge. Inzozi za kabiri, ushobora kurota ugasanga mu isi y'umwuka wamaze gucakirwa, cyangwa se utaba amaso, utagira icyo uzikoraho, ukaba wahinduwe utabizi. Inzozi zo kuba warota ukarota uva amaraso, wenda urakomeretse mu nzozi, amaraso akava, baguteye icyuma mu nzozi ubona uvuye amaraso, cyangwa se wari urimo uragenda mu nzira ugasitara ukanyerera ukabona uvuye amaraso, uzanye igisebe uvuye amaraso. Mu isi y'umwuka niba ntacyo ukoze, ibyo bintu ubonye urakanguka ukahita uva mu nzozi ugasanga nyine nta gisebe ufite, nta maraso wavuye. Ariko mu isi y'umwuka hari amaraso mu mwuka, baba bagutwaye amaraso mu mwuka. Ayo maraso rero baba batwaye mu mwuka, abana b'umwijima bazakugiraho access, ubwami bw'umwijima buzakugiraho ubutware, buzakugiraho ubushobozi. Kenshi na kenshi rero biriya biba bikozwe n'imbaraga za kirozi. Niba rero udakangutse ngo uhite urekura isengesho ridasanzwe, urekura amaraso Yesu Kristo ku buzima bwawe, witandukanye n'ayo maraso wari ubonye uvuye, watuvuye ati uwo mugambi wose mwari mugambiriye wo kuntwara amaraso, mbambuye amaraso yanjye mu izina rya Yesu, nesheje agaciro ibyo mwari muje gukora. Niba udakoze isengesho rimeze gutyo,
ruba mu isi y'umwuka ushobora kwisanga direct mu mwuka ko kanya amaraso yawe bayatwaye, kandi ugasanga urahinduwe. Umuntu wari umutsinzi ugiye kuzajya kuba umuntu utsindwa. Umuntu wari umunyembaraga ugasanga ubaye umunyantege nke. Umuntu wari ushoboye ukabona ntushoboye, kuko mu isi y'umwuka bagutwaye amaraso, kandi amaraso ijambo ritubwira yuko ubugingo bw'umuntu buba mu maraso. Maraso rero ni ikintu gikomeye. Niba urose rero wari uri mu nzozi zawe wari uvuye amaraso, wari ukoze nk'impanuka cyangwa se utewe nk'icyuma cyangwa se hari ikintu kikubaye ubonye amaraso arava, ukarekera aho ngaho. Nubirekera aho ngaho mu isi y'umwuka, mu bihe bizaza uzasanga urimo uraca mu ntambara zitandukanye, urimo urahuca mu bibazo bikomeye, ibibazo bitabonerwa umuti, ibibazo bitabonerwa igisubizo, kandi byaratangiriye ari wowe warangaye ntiwagira icyo ukora ku nzozi zawe. Ndavugana rero n'abasenga. Inzozi nizo mugomba unapaswa kushughulikia ndoto yako kwa hali hii. Unapaswa kushughulikia nini? Ndoto yako. Kuishughulikia kivipi? Kupitia maombi na kusali. Guca mwise na kindi na bundi buryo bwo kugira icyo ukora mu isengesho ryawe, kwisenye ku nzozi zawe atari ugusenga. Rero Nebukadinezari cyangwa se Belteshazzari, Nebukadinezari agize inzozi, ariko inzozi ciye ku ngoma, zimuciye ku ngoma, kandi inzozi zigiye kumuhindurira umutima. Tubonye ibintu by'ingenzi, twabona nk'ibintu bigera nko muri 4 bikomeye byaciye mu nzozi za Nebukadinezari. Cyambere, inzozi za Nebukadinezari zamukuye ku ngoma, akurwa ku ngoma. Inzozi igice cya kabiri si ukumukura ku ngoma gusa, zamuhinduye umutima, umutima uhindurwa nk'uw'inyamaswa. Urumva ni ibintu bikomeye. Icya gatatu, zimukura ku byo kurya. Ntiyaba akirya ibiryo nk'iby'abantu, atangira kurya ibiryo bidasanzwe, atangira kurisha nk'inka. Icya kane gikomeye, nyuma yo kumubuza kurya akatangira kurya bya kinyamaswa. Icya kane gikomeye cyane, zamukuye mu bantu, zimukura mu bantu, atandukanywa n'abantu. Icya mbere, zamukuye ku ngoma. Icya kabiri, zimuhindurira umutima uhinduka nk'inyamaswa, ntiyaba akiri nk'umuntu. Icya gatatu, zimuca ku buzima bwa rusange bw'imirire, atangira kurya nk'inyamaswa, atangira kuba nk'inyamaswa. Kane, akurwa mu bantu. Urumva rero, mu nzozi ushobora gukurwa mu bantu utabizi, wamaze gucibwa ku bantu. Mu nzozi ushobora gukurwa ku ngoma yawe, cyangwa se gukurwa mu rugo rwawe, muri business ya mu kazi kawe, igihe wahawe amakuru cyangwa se amaso yawe y'umwuka yabonye ibyo ntugire icyo ubikoraho. Iyo utagize icyo ubikoraho, byanga bikunda zo ntabwo zirindira, ntabwo inzozi zizakurindira, ahubwo ni wowe ugomba kugira ukizikoraho, kugira ngo cyane cyane nk'iyo arizo zisunitswe n'umwanzi. Twavugaga rero ku nzozi ushobora kurota ugasanga urahinduwe, cyangwa se ukuwe ku mwanya wawe. Izindi nzozi rero ushobora gusanga uriganyijwe utabizi. Inzozi zose ushobora kurota ugasanga uri ahantu mu nzu z'ibyatsi, mu kazu k'ibyatsi, cyangwa se mu nzu ubona ishaje utanazi, kandi inzu urimo idashaje, uri mu nzu nziza, uri ahantu hazima, ariko inzozi zawe zikakwereka uri mu nzu ishaje, inzu mbi. Zikakwereka uri ahantu habi mu cyaro, habi cyane nawe utanazi. N'isi y'umwuka niba ukangutse ntugire icyo ukora kuri izo nzozi, menya ngo wamaze gukurwa mu bwiza, wamaze gukurwa ahantu hazima, wimuriwe mu bundi buzima bundi, wimuriwe mu yindi mibereho yindi. Niba udafashe igihe cyo gusenga ngo witandukanye n'ibyo ubonye, uzire tuva byose bigusohoraho. Uwashakana nagarukira aho ngaho,
simbatindire, izo ni inzozi eshatu z'ingenzi mvuzeho ushobora kurota utagira icyo uzikoraho, ugasanga zihagaritse destination yawe, zononnye ahejo hawe hazaza. Nongere nsubire, inzozi ya mbere twavuze ko ari inzozi yo kubona uva amaraso, baguteye icyuma ukabona uvuye amaraso, ni bibi cyane. Za kabiri tuvuga kugutera urushinge, kurota bagutera urushinge, izo ni inzozi mbi cyane. Iza gatatu kurota wibona ahantu uri mu nzu nziza, uri ahantu hazima, ariko inzozi zawe zikakwereka uri ahantu mu nzu z'ibyatsi, zikakwereka cyangwa uri ahantu mu nzu zishaje, ahantu habi cyane. Izo nzozi niba ntacyo zikozeho, uzireta uruva, wisanze mu bundi buzima butatekerezaga. Ushobora kwisanga ukurwa ku biryo, ushobora kwisanga ukurwa mu cyubahiro cyawe, ushobora kwisanga ukurwa mu rugo rwawe, muri bizinesi yawe, mu mikorere yawe yari myiza, ukisanga ubuzima bwawe bwakubiswe hasi. So Mungu wa mbinguni akusaidie, Mungu wa mbinguni akupiganie, Mungu wa mbinguni akujali katika jina la Yesu. Uwiteka nyir'ijuru n'isi akwiteho, akugirire neza mu izina rya Yesu. Kandi ndakwatura kugira ngo buri inzozi yose yaje ihetse ibyago, yaje ihetse ikibi ku buzima bwawe, ngo utandukanyije nayo mu izina rya Yesu Kristo, acira kubohorwa no gutandukanywa n'inzozi mbi zose zica ubuzima bwawe, zisenya ubuzima bwawe, izihisha inyuma, izizanwa na Satani akaza zihisha inyuma kugira ngo akugirire nabi, abarozi bakazivangamo kugira ngo bakugirire nabi. Izo nzozi ndazihagarika ku buzima bwawe mu izina rya Yesu, kandi zakubayeho zose zari zirimo imikorere ya Satani gutandukanyije nazo, ndatura ngo habwa umugisha n'Imana, gubwa neza muri Kristo Yesu. Uwiteka kugirire neza. Shalom shalom, ugubwe neza muri byose. Bwari ubwa mbere ntugende udakoze sabone cyangwa subscribe, dusanze utumva buri munsi, nawe ntibagirwe gukanda like. Imana amahoro ikumugisha kandi Imana ikugirire neza, ndetse ntibagirwe gusangiza iki kiganiro kijyanye n'izi nzozi abashuti bawe, abantu mubana mu buzima bwa buri munsi, wifuza yuko nabo wifuriza nabi byiza. Ugubwe neza muri byose. Shalom.